ni uko dukira tukibagirwa ariko imana dukora ahantu hakomeye nagiye mpita mfata urupapuro nandikeho ibyifuzo bibiri nanditseho icyifuzo cya mbere ngo nkeneye ibiryo kurya byaratugoraga hari umunyamakuru w'ejo wundi wambaje ngo ni nibihe bintu ngo mu bwana ngo ngo nibuka byarambayeho ngo nkumva ndasetse mpita mubwira uburyo twajyaga tubuteye ku bugari mu rugo imboga zashiramo bakavuga ati niba muri iyi mboga mbere n'ubugari mu buryo tukarya ubugari nta mboga dufite ubungubu birisha amazi yego reka ntangire mbaha ikaze mwemwese mukomeje na kwizera yes, TV aho muherereye mu bice bitandukanye cyane by'isi imana nishimwe ko yashimye yuko zimwe mu nzira zigomba gukoreshwa n'ikoranabuhanga ribamo kugira ngo umuntu abe yicaye mu rwanda muri baoba abashe kubwiriza abwiriza abantu bari mu rwanda abwiriza abantu bari mu burundi abwiriza abantu bari muri kenya abwiza abantu bari muri afurika yose agere muri amerika agere mu burayi agere muri aziya n'ahandi hatandukanye cyane imana yacu ntishimwe ko yahisemo ko muri kinyejana abantu bagomba kuva ubutumwa biciye muri ubwo buryo reka rero nongere mbahe ikaze kuri uyu munsi nk'uko muri kubibona kuri kamera zacu twongeye kubana na evangilisite ni umuvugabutumwa singira nkabo... bonifance ni umwe mu bavugabutumwa twabanye nabo kandi bagize icyo badusangiza badusangije ijambo ry’imana kandi twarahezagiwe wa mugani w'abaturanyi b'abarundi hari akarundi zi uzikirundi gake ngo usuhuze abarundi babanyi bacu e twose turabaramukije ntahe abaturanyi bacu b'abarundi turabaramukije cyaeurafise ababanyi b'abarundi mfitho inshuti nyinshi bose <laughs> <Uraba> urakoze cyane yego <laughs> yego babanyi bacu turabakengurukiye gose ni turabakiriye mwe mwese yaba abanyarwanda bari mu rwanda abarundi bari mu burundi naba buriya siporo abasha kumva ururimi dukoresha bakarwumva kandi n'abakomeza gufasha abantu kugira ngo barusheho kuba ubutumwa tugenda dutanga imana umugisha reka rero ntangire mbabaze amakuru umeze nk'utekwazo ntekereza ko turi aho turashima imana imana yaraturinze ngira ngo duherukanye kuri kamera za kwizeriv mu kwezi gushize kwa munani nagize umugisha wo mu kwezi kwa karindwi mu kwa munani no mu kwa cyenda urabona ko ngarutse urabumva rero n'ishimwe rikomeye turi aho tumeze neza ni amahoro turashima imana yego hanyuma abantu babonye ubuhamya bwawe benshi bifuje kugira ngo bongere kandi nanone bakomerezeho inyuma y'uko ubuzima bwawe bwaciye ahatari heza ariko imana yongeye guca inzira kimwe mu bintu abantu bagiye batangarira ni kuri kuntu wa muntu yaje akakongorera bamwe bakaba navuga bati biriya intabwe ari byo abagira ngo aryoshye inkuru Ntekereza ko ibyo ari byo byose kuryoshye nkuru mu bintu by'imana nta ibintu by'imana birihagije iyo wabyinjiyemo ntiwajya imbere y'imana ngo uvuge ngo ngo reka niyongereho cyangwa ashyireho ntabwo bikunda ibyo tuvuga turabagabo bo kubihamya kandi nuko ari ibidakunda buriya natwe yaba ibiriya yari gifite umwanya natwe ari gushyiramo iya mirongo igasomwa igakundwa natwe haribyo imana yadukoreye usanga rimwe na rimwe twibanda ku bya badawidi ba badanyeri ba mponse band ariko natwe ubwacu turi ibihamya by'ibyo imana yakoze hanyuma reka rero twongere twinjire gatoya ni ukuvuga ngo winjiye mu ivugabutumwa butumwa waryinjiyemo gute umuhamagaro waje kuza gute wenda n’unyemerera tugahita dukomereza mu buhamya bwawe urakoze cyane cyo ni ikibazo cyiza kandi mfitiye igisubizo ikintu cyose nk'uko ubivuze kiba gifite gifite umuhamagaro wo uwuguhamagara aba azagukoresha iyo ugize umugisha rero ukemera kwitaba uwo muhamagaro cyangwa ubwo butumire uguhamagaye aguha umurongo rero nk'uko warumvajije uraza kunyemerera n'ubundi kuko ibintu byacu biberwa n'ijambo ry'imana afite imirongo nk'ibindi buze kwifashisha nateguye hano kugira ngo ize kumfasha muri icyo gice gikurikiraho turasoma rero ijambo ry'imana muri za buri ijana na cumi n'icyenda za buri ijana na cumi n'icyenda umurongo wa cumi n'umwe niyo turaza gusoma kugira ngo tuze kuyifashisha haravuga ngo nabitse nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho Amen. urwandiko rwa kabiri rwa petero na rwo ndasoma igice cya mbere umurongo wa cumi n'icyenda haravuga ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirusha ayandi yose gukomera kandi muzaba mugeze neza nimuryitaho kuko rimeze nk'itabaza rimurikira ahacuza umwijima rigakesha ijoro rikagezaho umuseke wo mu ruturuturu uzabandurira mu mitima yanyu amen aha iri ni ijambo ry'imana nahawe imaze guhamagarwa rifite imbaraga mu buzima bwanjye nk'uko wari ubivuze mu gice cya mbere cy'ubuhamya twatanze kuri kamera za kwizera TV n'abagiye badukurikirana twavuze ubuzima bukakaye twanyuzemo cyane twibanda mu bintu bijyanye n'umuhamagara umuntu ahamagawe haba mu kazi hari ibikoresho umuntu akenera mu kazi hari ibikoresho ukenera ibitabo imyambaro ibintu byinshi bigiye bitandukanye njye nibanze rero mu bintu byagiye bingora umuhamagaro wanjye cyane twibanda mu bintu bijyanye n'ubuzima bw'ubukene ubuzima bwo kwambara nabi nicyo wari uhereye aho umbaza cyangwa abantu baratangaye baravuga bati ni gute umuntu yakubwiye ngo ngo nkandagire iyi myenda abibaho ahubwo rero niho nshobora kuza guhita ampera icyo kintu umaze guhura nacyo nayo numva ngomba gusenga imana nkayibaza mana ni we wamuhamagariye kugukorera ni gute nshobora kujya kukuvugira ngakorwa n'isoni imbere y'abantu icyo gihe ibyo bintu bimaze kumbaho narasohotse tugeze hanze usanga hari abasore barimo baganira banhanze gukizwa buriya ni byiza ko umuntu agomba kugira n'inshuti zamutanze zamutanze muri kariyeri y'ibyo akora niba uri umunyamakuru ni byiza kwigira mu babanje mu itangazamakuru niba uri umuvugabutumwa ni byiza kwigira ku bakubanjirije mu murimo igihe cyose ubonye abantu bakubanjirije mu murimo bakuyobora inzira ishobora gutuma kariyeri yawe yaguka umurimo ukawukora neza numva abantu bari kuvuga ngo iyo abantu bagiye gusenga ngo imanige ivugana na buriya kugeza ubu ngubu umuntu utari wumva ijwi ry'imana mu matwi ye aracyafite ikibazo gikomeye kuko dufite abantu bafite amarangamutima y'ibyo abantu bagiye bababwira ariko batigeze biyumvira Imana ubwawe iyo wiyumvira Imana ubwawe uyivuga nk'uwayibonye bavuze ngo iyo abantu bagiye gusenga ngo Imana ivugana nabo mpita mpitanumva ngize ngize icyifuzo ndavuga nti muzajya gusenga ryari tuzajyane nagomba kugenda mfite ibyifuzo bibiri nagize umugisha baranyemerera barambwira ngo tuzajya gusenga ku wa kabiri hari ku cyumweru baravuga ngo tuzajya gusenga ku wa kabiri mbabaza aho bazajya gusengera barambwira ngo tuzajya gusengera ahantu bita muri murya abantu bagize umugisha wo kuba mu bihe byo gusenga murya ni ahantu hazwi cyane ntuhongera na n'intu hitwa kamembe murya iri ahantu bitazamushaka ugana i Burundi kuri ku mupaka wa w'u rwanda ni Burundi za ruhwa kuva kamembe ujyayo bishyuraga tagisi amafaranga magana arindwi hagendaga izo bita hiyasi kuyabona cyari ikibazo ntayo ntari kubona baravuga bati tuzagenda n'amaguru twese twari abakene ni uko dukira tukibagirwa ariko imana dukora ahantu hakomeye nagiye mpita mfata urupapuro nandikaho ibyifuzo bibiri nanditseho icyifuzo cya mbere ngo nkeneye ibiryo kurya byaratugoraga hari umunyamakuru uje wambajije ngo ni nibihe bintu ngo mu bwana ngo ni nibuka byarambayeho ngo nkumva ndasetse mbitamubwire uburyo twajyaga tuteka ubugari mu rugo imboga zashiramo makavuga ati niba muri iyi mboga mbere n'ubugari mu buryo tukarya ubugari ntamboga mboga dufite uubirisha amazi ako kandi iyo nkibutse ndaseka nayogiye umunyamakuru aratangara twabaye mu buzima kurya ari ikibazo mpita nandika ikivuzo cy'ambere ngo nkeneye ibiryo icya e kabiri nandikaho ngo nkeneye imyenda nkeneye kwambara numvaga ari ibintu bingoye cyane mu buzima nbo baravuga ngo tuzajya gusenga muri murya kwa kabiri giye nkagira ngo ni hafi baravuga ngo tuzagenda saa 10 z'umurukerera twahagurutse kamembe tujya ahantu bita muri murya tugeraho saa tanu z'amanywa tekereza guhera saa kumi ugenda ukagera saa tanu z'amanywa ugenda mugiye gusenga turagenda tugeze muri murya ni ubwa mbere nari ngezemo tumanuka ahantu muri pinusi twambuka mu mazi tujya hakurya aho bita muri saro mu twatsi twari duhari twa pinusi twicaramo dutangira gusenga kurya basenga ngiye na yo agapapuro kanditseho ngo nkeneye ibiryo n'imyenda turasenga saa sita saa saba saa munani saa cyenda imana itari yavuga ubare bantu bazi ngo imana ni radiyo umuntu akumva ko azakubitira hose imana izavuga bisaba kuyihendahenda bigiye kuba nka saa kumi imvura yaraguye iratunyagira ubwo ngewe ndi kubwira imana ngo nkeneye kurya nkeneye kwambara imvura iratunyagira imvura ihitutse twumva umuntu aturutse ruguru muri pinusi ari kuza avuga ururimi rushya aho turi twumva umutingito twumva twumva tubaye nk'abantu bafashwe n'amashanyarazi iyo imana ivuze iyo uri mu bihe byiza byo gusenga imana ikavugura bimenya buriya dufite abantu batazi imvugo y'imana umuntu wese akaza akakuvangirwaho akaguhinduraho ngo imana iravuze twe twabanye n'imana ku buryo iyo imana ivuze wowe nyir'ubwite guhita umenya ngo niyo ivuze aho twari turi twagiye kumva twumva ni nk'umutingi tuhafashe muhanu z'azavu twari batanu bose ndabibukaba muri ajenda yange abasore twari twajyanye twari dupfukamye ku murongo turimo turasenga bahera ku wari iruhande witwaga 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 joseph yakoraga muri iwo ari umushoferi imana yamubwira ngo ndi imana nk'umaze inzara nguhaye uhaye imyenda icyo cyifuzo n'igihe wari wakijyanye ntanacyanditse ibihaye joseph kandi ngena zinanitse ngo nkeneye imyenda no kurya mbwira imana ni kubera byifuza n'igihe wabizanye buriya uriya afite ikibazo cy'imyenda bagera kundi bamubwira umugore bagera kundi bamubwira viza umuhanuza nge zabwire ijambo rimwe riziri rya kabiri amfataho arambwira ngo wowe imana iravuze ngo guhaye ijambo a ijambo ntagire ibiryo ntagire imyenda numva ndababaye ndavuga ni aya magambo iyo ureba biyahereza koko ubuyabuze abantu ihereza ijambo n'ingihe ibonye yari ihereza ntumva ndababaye ukuntu niyo mpamvu usomye ngo nyamara dufite ijambo ryahanuwe rirusha ayandi yose gukomera niba hari ikintu kiriho gikomeye mu buzima ni ijambo ryavuzwe n'imana aba abantu bagira amagambo hari n'ibyo batubwira ntibabigereho ariko ijambo ryavuzwe n'imana akaba ariyo yarivuze mwanditseho arabuze ngo ikurikirane ijambo ryayo imyaka ibihumbi kugira ngo irisohoze muri petero havuze ngo nyamara dufite ijambo rya hano dawidiwe wavuze ngo naribitse mu mutima tugomba kubika ijambo ry'imana hano hatagera inyenzi n'ingese ngese nibwo bubiko nicyo kintu gikomeye dufite mu hantu uzavuze aricyo mu mbanda byakiriye mpamya ntitunguhaye ijambo ariko nsigarana akabazo ntikukingi itampa perimi kukingi itampereje viza nkuko ibihaye abandi dutaha nababaye nabababaye kwibaza ibintu imana yampaye byacanze kabisa turagenda tugera mu rugo mu masaha y'ine z'ijoro icyo cyumweru kirashira gishize ndavuga ngo icyo ngomba gukora ngomba gusenga ngasubira muri murya ngenyine nta muntu tujyanye nkajya kubwira imana ko ndashaka ijambo ko nshaka ibiryo n'imyenda ijambo izareba birihereza fata inzira subira muri murya ngenyine ndagenda ngerayo ngezeyo nsenge imana njye ahantu ntegereyo ngenyine ntegereye n'undi muntu mbwira imana nta kindi kinzannye hano narinjije ngo nguranire ntabwo njyewe nshaka ijambo shaka ibiryo shaka imyenda ntangira kudetaye nkavuga nti ijambo uzari iherezo runaka ndabonaga hari abantu bakwiye ijambo ariko imana nimeze nk'abantu hari ukuntu abantu bari kwambura yibona twe turikwiriye nicyo nkikundira cyane ndagenda ndasenga nkumva abandi bari gusengera mu nguni ziriya mu ishyamba buri wese afite uko bwira imana ndasenga mbwira imana ntimperereze ibiryo nsimperereze imyenda ni mu bantu inzara yariye ni mu bantu inzara yariye ndi mu bantu bambaye nabi ndi mu bantu bababaye nabi nshobora kubivuga abo twabanye barabizi mfite umubare w'abantu ku isi yose mfite abantu bankurikira. umubare munini benshi baranze kuko hari abana baba banyandikira n’igisha ijambo ry'imana muri segonderi muri kaminuza twahuriye mu biteranye mubona abantu benshi banzi harimo abaza ubuhamya bwanjye twabanye rwose hari n'uhetse kunyandikira yambwira ati ndakuzacuruza ibisheke ndakuze ahantu bajya kubyegeka mu nzira igi murange natwe habayeho nabi cyane ariko imana iravuga ndaho ndi gusenga mbwira Imana ntimhindurira ndumva nkeneye ibiryo n'imyambaro ngiye kumva numva umuhanuzi amanuka mwishyamba azayiruka ahinda ngiye kumva numva aranteruye nari ifite ibiro bikeya amanurira ya nteruwe ari umugabo w'igikwera ya ra aravuga wumva uko imana ivuze imana ntivuga rimwe ntivuga kabiri iravuze ngo igusinyiye sheke y'ijambo atitaha kandi iravuze ngo ni sheke y'ijambo ndangije nditaha icyo gihe ntabwo nari nzi na sheke ibyo byo ariko natangariye imana sheke y'ijambo ndataha hari muri bibiri na kane tugeze muri bibiri na makumyabiri imyaka ishize ni myinshi ariko naratangaye ijambo ni ikintu gikomeye yarambwiye nka isheke ijambo mu ijambo harimo byose rero nabonyemo umugore nabonyemo umwana nabonyemo amashuri nabonyemo icyubahiro ubu rero nta kindi kitumeshejeho dufite ijambo ryahanuwe n'imana bantu bakurikira kwizera esiti vi ijambo ry'imana rirarema nicyo kintu gifite imbaraga imana nikubwireho ngo uhaye ijambo hagarara ku ijambo imana yavuze kuko uyu mwanditsi yaravuze ngo rikurikirane imyaka ibihumbi n'ibihumbi ikarisohoza ndashima imana rero kuko itajya ibeshya ibyo ivuze yarabikoze mu ijambo nk'uko natangiye mbivuga ibyo yambwiye byose ngenda mbibona muri ryo kuko ijambo ry'imana ubwaryo ririhagije bibiriya iyo urebye ku kirangantego ku rupapuro rubanza hariho ijambo rivuga ngo abiki gihe abiki gihe bakeneye ijambo ry'imana harimo abantu bibwira ko abantu biki gihe bakeneye cyane abagore amadivorose ndi kubona ari menshi abantu bakeneye kwiga si bibi ni byiza turabyubashye natwe tugomba kwiga ariko abiki gihe bakeneye ijambo ryahanuwe ryavuye ku mpana ndimo ndagenda ntebe ukuntu tugenda tuvangavanga ibintu twebwe abigisha atwagira umugisha wo guhabwa ijambo kugira ngo tuvuge nko kugira ngo dutegure cyangwa dusome ibyanditswe tubone ibyo tubwira abantu aho ugasanga turirwa tubwira abantu ibintu biri aho ngaho bidafite umumaro dushake uburyo twubaka umusinge ku rufatiro rw'ijambo ry'imana rero ndabashimira cyane kuko imana ijambo yavuze kuri ngewe ikambwira ngo iri ari impanairyo ritumye ndi kuri kwizera yo TV saha gusa hari n'ahandi n'ahakomeye tujyayo nta zindi mbaraga kandi ibimbwire ityo ikintu cyantangaje kuri ya y'amashuri nari nkiri hasi nari nkiri ariko ibimbwiye ngo guhaye ijambo narize mu nari ijambo hamwe amashuri mu ijambo habamo icyubahiro mu ijambo habamo viza mu ijambo habamo abagore ibintu byose mu bifatire mu ijambo ryavuzwe n'imana ibyo yavuze byose imana izabikora ndagira ngo mbashimire ba ntwari mudukurikiye mwaha agace gatoya kandi k'ubuhamya ubwo igihe ntikiboneka ntibikubabwira ko mu ijambo nakuyemo umugore ubu ubutani ushobora kuzaza nkabwira uburyo nabonye umugore mu ijambo umugore umwana icyubahiro amashuri ni byinshi ubwo wenda igihe ntikiboneka umwanya ukaboneka dushobora kuzajya dutegura hakabaho kuvuga ngo ese ko wavuze ngo imana yaguha ijambo mu ijambo ubonamo umugore yaje ati: nzaza mbivuge ko mu ijambo wavuze ngo wabonye modipulome wizute nzavuga uburyo n'iz'imyaka ine mu buzima njya mu ishuri ndi kubona ntazabona minerivare ndarangiza njya muri kaminu n'ibintu bikomeye umuntu adashobora kubonera ubusobanuro ariko umuntu wese uko yavuganye n'imana adukurikiye ahangaha ahagarare ku ijambo imana yavuze ibyo imana yavuze izabisoza kuri we bantu barimo baramudukurikiye ku kwizereresitivi turabashimiye ari abatunganya ibi biganiro ari abadufata amashusho n'amwe mwese turabashishikariza gukomeza guhagarara ku Imana yavuganye namwe murakoze cyane imana ibaho umugisha turabashimiye